Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuhuje abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese mwese Imana ihe imigisha mu izina rya Yesu. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, ijambo Imana impaye kandi igiye gufasha ubugingo bwawe n'ubugingo bwanjye. Tugiye kugira ibihe byiza, ndabibijeje mu izina rya Yesu. Tugiye kureba inama Yesu yagiriye abigishwa be, ari nayo nama uri kugirwa nawe uyu munsi, uyu mwanya, kimwe nanjye. Reka dusenge Imana mbere yo kumva ijambo ry'Imana. Mwami Yesu, tugushimiye ko wemeye kutuvugisha ukatubwira ijambo ryawe, duteze amatwi, tuguha ikaze, ngwino utwigishe, ngwino tuganirize, kandi buri wese agire inyungu abona muri iri jambo ngiye kuvuga. Mpawe nawe mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kureba ijambo riboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 21 umurongo wa 21. Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko mwagira kwizera mudashidikanya mutakora nk'ibyo mutini gusa, ahubwo mwabwira n'uyu musozi muti shinguka utabwe mu nyanja, byabaho. Kandi ibyo muzasaba mwizeye muzabihabwa byose. Tugireho kumva icyo Imana itubwira muri iri jambo. Ni ijambo Yesu yabwiye abigishwa be, bitewe n'uko yabonye ko mu mitima yabo kwizera kwabo atari kwinshi. Abamenera ibanga, ababwira yuko baramutse bafite kwizera guhagije cyangwa se nk'uko bivuze, bagize kwizera badashidikanya, babwira n'umusozi ugashinguka, aho usanzwe uri ugatabwa mu nyanja. Yesu akomeza ababwira ati, byabaho, byabaho. Aya ni amagambo akomeye cyane Imana impaye kukugezaho. Mu by'ukuri abakristo tuvuga ko dufite kwizera, kandi koko nibyo dufite kwizera, ariko niba Yesu atuganiriza gutya ni uko abona ko hari indi ntambwe ikwiye guterwa mu kwizera kwacu, cyangwa se mu kugira ibyiringiro no kugira mbese ibyiringiro mu Mana, kugira mbese kwizera kwisumbuye, kwizera gushobora gukurura igitangaza, kwizera gushobora gutuma hakorwa ikidasanzwe, hakorwa ikintu kitateganijwe mu buryo busanzwe bw'amategeko y'uko ibintu bigenda bibaho. Uyu munsi Imana impira ijambo, yambwiye ko nkumenyesha ko ukwiye kureka gushidikanya, gushidikanya mu gukora kw'Imana, kuko Imana ntifite umupaka. Imana ikintu cyose ishatse yagikora. Kandi hano tubona ko ibyo yakora dushingiye kuri iri jambo ni ibishingiye ku kwizera kwawe. Nubwo ngo kwizera kwawe kukubera nk'uko wizeye, Imana igashyira mu bikorwa icyo wizeye nk'uko ukizeye nyine. Ni ukuvuga ngo iyo wizeye ko n'umusozi washinguka ahantu ukava aho ngaho ukaba watabwa mu nyanja, nabwo nako byakorwa. Nange mutekereza umusozi. Uyu munsi Imana impira ijambo yanyeretse yuko hari abantu basenga ariko bafite muri bo gushidikanya, gushidikanya mu gukora kw'Imana. Ariko Imana mu kuvuga ngo ntabwo mwakora ibitoya gusa, ntabwo hakorwa ibitangaza bitoya gusa,
ahubwo ni igitangaza kinini kiri ku rwego rw'umusozi wa washingurwa aho ushinze ugatabwa mu nyanja nicyo gitangaza cyakorwa ubundi imisozi mu buryo bw'umwuka ni ikintu kiraho ngaho kikubangamiye umusozi ubundi ubugusumba ntushaka kureba hirya yawo umusozi ubundi kugira ngo ugere mu mpinga yawo ugomba kuzamuka umusozi ubundi ukuntu umeze ntiwawusunika n'imbaraga zawe ngo wigireyo umusozi ni ikintu mu by'ukuri kiraho ngaho cyashoborwa n'imbaraga z'Imana gusa ngo imbaraga z'Imana zirakenewe uyu munsi kugira ngo imisozi iri imbere yacu iveho itabwe mu nyanja birasaba rero ko tudashidikanya ijambo ry'uyu munsi Imana impaye cyane cyane harimo kwizera ariko kudafite gushidikanya hari abantu bizeye ariko bagira bakumva hajemo gushidikanya hari Petero muramwibuka igihe Yesu amubwiraga ati ngwino ugendesha amaguru hejuru y'inyanja uze rwose Yesu yambwiye ko bishoboka kandi koko byashobotse Petero atangira kugendesha amaguru hejuru y'inyanja ariko urumva byatangiye yizeye kandi koko byarakunze akizeye yabashe kugenda hejuru y'inyanja hejuru y'amazi nta kibazo afite ariko ashidikanije yatangiye kurohama yatangiye kumanuka mu mazi Imana ntago ishaka ko dushidikanya Imana ishaka ko dutangira na kwizera kandi tugakomezanya ntihabeho gushidikanya mu by'Imana yakora mu buzima bwawe ntihabeho gushidikanya mu by'Imana yakora mu bugingo bwawe Imana yacu irashoboye Imana yacu niyo kwizerwa Imana yacu ishobora no guhagurutsa umusozi kawuta mu nyanja Imana yacu ishobora kuvana umusozi uri imbere y'ubuzima bwawe ukavaho ugatabwa mu nyanja birasabwa ngo wizere Imana kandi we gushidikanya uyu munsi uyu mwanya Imana impaye ijambo kwizera ko muragufite ariko ntimwongere kujya mushidikanya mujye mwizera Imana kandi mwe gushidikanya mumenye yuko ibyo mwizeye bigiye kuba nk'uko mwizeye aya magambo Yesu yavuze gutya ndekanye ngasubiremo ngo mwagira kwizera mudashidikanya mutakora nk'ibyo umutine gusa ahubwo mwabwira n'uyu musozi mutishinguka utabwe mu nyanja Yesu yongeraho ngo byabaho no kuvuga mbese yarabwiye ati babwiye sa magambo ndi kuvuga gusa byabaho ku musozi ushinguka ushinzwe ugatabwa mu nyanja byabaho ku musozi w'uburwayi mu buzima bwawe mu mubiri wawe uburwayi bwashinguka mu mubiri wawe bugatabwa mu nyanja byabaho ko umusozi ukubangamiye mu buzima bwawe imisozi yacu igenda itandukana bitewe n'uko umuntu afite umusozi we cyangwa imisozi ye ariko Imana impaye iri jambo ngo nkubwire ko umusozi uri imbere yawe uramutse wizeye Imana udashidikanya uwo musozi wavaho nari ntazigira ku burwayi ashobora n'ubukene bushobora kuba umusozi ubukene bwawe umusozi urugo rwawe rwawe umusozi mu kazi kawe haba umusozi mu inshuti zawe zawe umusozi hari byinshi mu buzima bwacu byaboneka nk'imisozi ariko iyo misozi yose Imana yiteguye kuyivanaho imbere yawe niba ufite kwizera kandi udashidikanya reka dusenge Imana mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe watumenyesheje ko kwizera bizo n'ibitangaza ariko noneho wongeyeho ngo ntimuzajye mushidikanya kuko nimudashidikanya n'imisozi ubwayo izashinguka itabwe mu nyanja mwami Yesu nkweretse ubwoko bwawe abo ndikubwira ni wowe ubazi abazumva ijambo ryawe ni wowe ubazi buri wese mwami uzumvira ijambo akaba afite umusozi imbere ye mu buzima bwe buri wese uzumvira ijambo akaba afite imisozi abona imbere ye imisozi yanze kuvaho ndakwinginze kugira ngo umuhe kwizera kandi wongereho kudashidikanya kuko umusozi witeguye kuvanaho mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwite